Yes, reka ntangire mbifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana Nyagasani. Boneraho gushimira bikuye ku mutima mwese mubana natwe gatanu kuri gatanu. Mwese mwakoze subscribe kuri The Top TV channel. Kandi boneraho kwibutsa mwese mutari mwakora subscribe. Babwira ati nyabona munyarukira wefu mu magambo atukura. Mukande subscribe maze dukomeze kujya tubana gatanu kuri gatanu. Natwe tubagezaho amakuru yizewe kandi abagireho igihe. Twihuse rero iyi nkuru tugiye kubagezaho. Ifite umutwe ugira uti ntabwoba mfite ko Karasira yapfa. Ibi bikaba byavuzwe n'umwunganizi we mu mategeko Maitre Kayitana. Twihuse rero umwe mu banyamategeko ba Aimable Karasira Maitre Vode Kayitana avuga ko umukiriya we ntabwoba afite yuko yapfa nyuma y'amakuru ya yuko yanduye coronavirus. Twihuse Karasira Aimable yagombaga kugezwa imbere y'ubucamanza itariki ya 22 y'uko kwezi kwa gatandatu ariko ntibyabaye kubera ikibazo cy'uburwayi. Ku mbuga nkoranyambaga rero hari amakuru ari gucicika navuga ko uyu Aimable Karasira arwaye coronavirus kandi ngo ameze nabi. Maitre Kayitana uvuga ko nta mpungenge afite z'uko yapfa avugana na BBC yagize ati ucyumweru nibwo nahageze bambwira ko yagiye mu bitaro kuva uwo munsi ngewe ntabwo nashoboye kumubona. Ariko ubushinjacyaha bwamenyesheje ko arwaye bumbwira ko aho arwariye bananyemerera yuko najya kumureba cyangwa nkoherezayo n'uwo mu muryango akagenda akamubona. Nuko noherejeyo umutante we aragenda aramubona kandi yambwiye ko ameze neza ari makira. Yakomeje agira ati uwo madamu wagiye kumureba wo mu muryango we yambwiye ko yashoboye kubyuka akamuherekeza akamugeza hanze mu mbuga y'ibitaro ko rwose yigenza kavuga neza abona ari umuntu uzakira ubwoba bw'uko yapfa njyewe ntabwo mfite. Aimable Karasira ukurikiranyweho ibyaha birimo guhakana jenoside, guhisha ingiro jenoside, upfobya jenoside, gukurura amacakubiri no kudasobanura inkomoko y'umutungo. Ibyaha Maitre Kayitana avuga ko babona bidafite ishingiro. Biteganyijwe neza ko iburanishwa ritaha rizaba ku itariki ya 7 Nyakanga saa 2 z'igitondo. Kayo nguko rero Aimable Karasira arwariye mu bitaro bimwe hano mu gihugu cy'u Rwanda kandi ngo bakaba bari gukora ibishoboka byose ngo uyu mugabo abashe gutora agatege yongera asubire mu buzima hanyuma iburanishwa risubukurwe. Ndagaruka mu kanya komeza kumva ibiganiro n'amakuru byacu bigenda bikugeraho isaha ku yindi kandi ntiwibagirwe gukora subscribe, like na share kugira ngo dukomeze kwagura umuryango wacu. Njyewe ndagaruka mu kanya. Umuryango Avega Agahozo wita ku bapfakazi ba jenoside watangije siporo mu banyamuryango bawo mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'ihungabana kibugarije. Ni inkuru twateguriwe n'umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Asumta Kaboyi. Ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubuzima mu mwaka wa 2018 bwerekana ko mu Rwanda abantu bagera kuri 20% bafite imwe mu ndwara zo mu mutwe, bivuze ko byibura umuntu umwe muri batanu bafite icyo kibazo. Ku kibazo cy'ihungabana ubushakashatsi bugaragaza ko abantu 3.6% mu banyarwanda bose babara n'ihungabana. Minisiteri y'ubuzima ariko yakoze ubushakashatsi igaragaza ko iki kibazo cyiyongera cyane iyo bigeze kubacitse ku icumu, kuko bimibare igaragaza ko abangana 27% bahungabanye. Avega ifatanije na Maitre Denis Minofu impuguke mu by'imikino njyarugamba wa taekwondo uturuka mu gihugu cya Canada batangije siporo mu bakuze. Nubwo batangije siporo bagaragaza ko bitari byoroshye kubwira umukecuru w'imyaka 65 kwambara ipantaro akitabira siporo, ubuhamya bw'abayitabiriye bugaragaza ko yamaze kubaruhura imitwaro bari bamaranye igihe. Abantu bamwe mu banyamuryango bavuga mu karere ka Rwamagana intara y'Iburasirazuba baganira n'Ijwi rya Amerika. Twabanje kubipinga tukumva abakecuru siporo bayikora bambaye amapantaro. Ese tuzambara amapantaro turi abakecuru dukore siporo cyane cyane nk'abira mikino njyarugamba ni nk'abira bya karate. Abantu b'abakecuru tuzajya kurwana nande izo karate batwigisha tukumva si byacu ariko twaje kubikunda. Ngiye mfite imyaka 67. Nari mfite umutwe uhora uremereye, imigongo ihora ibabara, ariko aho dutangiye gukorera siporo
ntago umuntu akitekerezaho cyangwa gufata akagozi mu rugo nimugoro nkagasimbuka nikaraga bakagira ubwoba kandi batabishobora numvaga ntatinyuka kwambara ipantaro niga yakundi gatoya gutya ntago nise naryamaga ngo nisegure gutyo kuboko ariko nda kwisegura nari mfite ibiro ndimo ngabanya byanga nari mfite 105 umusigaranye 90 iyo umva ugize ibibazo waheranywe urugendo kwikorera imyitozo nkagenda nkajya mu cyumba cyanjye nkakora cyangwa se mu gikari nuko nkumva ndaruhutse nkirwa nishimye ubundi nagiraga ibibazo mu ntambara muri Jenoside banyiciye abana bose barabamara ntiyanijyama nkumva baravuga nkumva mvuga ariko kuva ntangiye ndaho rwose niyumve muri siporo ndaryama nkumva meze neza ndaho mu gake ntabwo nkimeze nka mbere uyu mufatanyabikorwa wa Vega waturutse mu gihugu cya Canada usanzwe ari inzobere mu by'imikino ngororamubiri yifashishije umunyarwanda Sinzi Tarisisi ukora karate nibo batoza aba bakecuru tuganira na Sinzi yasobanurira Dijwi rya Amerika tuganira na Sinzi yasobanurira Dijwi rya Amerika ko iyi mikino yafashije aba babyeyi kwikunda no kwivana mu ihungabana umuntu yaba yarihebye tukamwisha kwikunda uciye mu gukoresha umubiri bigatuma ibiri mu mubiri bisohoka amarangamutima yamuheranye akayakinisha akabasha kuva mu muntu ukomeye aho ukamwumvisha nuko ananashoboye nimba yagenda gacumbagira ukamwumvisha ko ashobora guhagarara hari nayo ibyo yakora ni na exercice bari bukore muraza kubibona buri muntu wese aratinyuka ntahore yigunze batangira baje bafite ubwoba bameze nk'abihebye kubaganiriza twicara tukagenda dukora amatsinda tukabwira nk'umuntu uti ni ibiki wumva ukunda uko baganira bahererekanya ibibazo bafite akaza kuvamo uko umwe uza gusanga wa muntu yaranzi ko ari wagoye cyane ahubwo akaba yaba umuganga w'undi izi siporo zatangiye zikorwa n'abanyamuryango bavuga kuri ubu bamaze kuzimenyera bazijyanye no mu baturanyi babo umuryango bavuga gahozo ubarura abapfakazi ba Jenoside bagera ku 119 abarenga kimwe cya kabiri cyabo bangana n'1905 barengeje imyaka 65 y'amavuko Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, I Kigali. Chuti z'Ijwi rya Amerika, uretse kuri FM, musanzwe mutwumviraho, mushobora kudukurikira no ku mirongo migufi bita short waves kuri metero 25, ni ukuvuga kuri kilohertz 11,835. Buri munsi ni kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu kuva saa 2:30 kugera saa 3 no kuva saa 3:30 kugera saa 4 ku mugoroba kuwa gatandatu ni kuva saa 12 kugera saa 12:30 ku mugoroba Ijwi rya Amerika kuri metero 25 kilohertz 11,835. Kuva tariki ya 10 z'uku kwezi ishyirahamwe Delight Rwanda riharanira imibereho myiza y'abaturage mu Rwanda rifatanije n'impuzo amashyirahamwe y'abari n'abategarugori dutera imbere batangiye ubukangurambaga bw'iminsi 45 bwo kurwanya ihoterwa rikorerwa abari n'abategarugori mu Rwanda mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma yaganiriye na Bwana Eddie Mwerekande ukuriye ubu bukangurambaga na bamwe mu bagizweho ingaruka n'ihoterwa rikorerwa kuri interineti barimo Maliza Diane na Mugeni Clarisse Bwana Eddie Mwerekande aratangira asobanura ubwo bukangurambaga uko buteye. Ni ubukangurambaga bugamije gufasha abanyarwanda gufasha abakoresha internet by'umwihariko abahuye n'ibibazo by'ihohotera ndetse n'abandi bagize bitabiriye ihohotera rikorerwa abagore n'abakobwa ariko wenda batazi yuko bari mu gukora iri hohotera tukaba tugamije mu minsi 45 twateguye nibura abarenga 80% kuba bamenye ko iri hohotera ribaho mu by'ukuri wenda nituza kwinjiramo neza turaza gusanga ko hari abahuye n'ikibazo cy'ihohotera batabizi yuko bagize uruhare kugira ngo bahohoterwe tunarebera hamwe hari n'ibibazo twagiye duhura nabyo hari amahohoterwa babigize mu ruhare hari noneho n'abahohotera bazi yuko bari mu gushaka kugira ngo posti zabo zigaragare zibonwe zihabwe amalike n'ibindi byose ariko ugasanga barimo guhohotera muri ubukangurambaga rero nk'uko twabuteguye nka Delight Rwanda tukaba tuzibanda cyane kuburira abakoresha internet
ko ubu iki kibazo cy'ihohotera kibaho kugira ngo bakimenye bakirinde. Ubukangurambaga twabuteguye mu buryo nanone dukoresha ikoranabuhanga, dukoresha social media cyangwa imbuga nkoranyambaga, twongera tuburira abagore n'abakobwa muri iki kibazo. Ariko ivuze ijambo guhohotera cyangwa guhohoterwa ni ijambo rusange, mu by'ukuri guhohoterwa gute? Gerageza kubisobanura neza. Mu by'ukuri urakoze cyane, ni ijambo rusange rishobora kumvikana. Twebwe turibanda ku ihohoterwa rikorerwa ku mbuga nkoranyambaga. Ihohoterwa rikorerwa kuri murandasi cyangwa interineti, ariko by'umwihariko ryigendereye abagore n'abakobwa. Urugero natanga, nk'iyo umugore cyangwa umukobwa ashyize ifoto ye ya style yambaye neza cyangwa yafite ukuntu yabishatse akashyira ku mbuga nkoranyambaga, hakaza kugira abayitanga comment imupfobya, comment igaragaza yuko ibyo yakoze nta bwenge burimo, uyu muntu agira ikibazo cya harassment. Ikindi muri iri hohotera rikorerwa ku mbuga nkoranyambaga, ni hari ikibazo kiribuze gusanga kuko uraza kugira nabo uganira nabo, aho umwana w'umukobwa ashobora kumva ashaka icyo twita mu mvugo y'ubu ngubu hiti kumenyekana. Ndashyiraho agafoto nambaye akamini ngaragaza imiterere yanjye, intege n'ahandi, ashaka kugira ngo abone views nyinshi mu bundi buryo cyangwa ubundi, ugasanga babyuririyeho baramuhohoteye. Hari n'ikindi kibazo cyagaragaye muri no campaign nacyo kiri mu byatumye tuyitabira, aho usanga umwana w'umukobwa bano bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane YouTube, ugasanga arashaka kubakoresha kugira ngo bakine bambaye mu buryo bwa bushitura cyangwa bw'attractinga aba viewers abakurikiye izo mbuga, ugasanga hari imbogamizi bagiye bahura nazo. So iyo tuvuze ko rikorerwa ku mbuga nkoranyambaga, ni rikorerwa either umukobwa cyangwa umugore bitewe na post cyangwa icyo yashyize ku mbuga nkoranyambaga, bikorwa mu byiciro, wenda ndibuze kubigeraho ni mu bimbaza bitandukanye, ibyiciro by'ihohoterwa bahura nabyo ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ingaruka bahura nabyo iyo bamaze guhohoterwa. Mu ncamake twebwe nago ubukangurambaga bwacu bushingiye ku ihohotera muri rusange, ni rikorerwa abagore n'abakobwa ku mbuga nkoranyambaga, ku bitekerezo byabo, kuri posti cyangwa icyo bapostinze kuri social media, ugasanga twebwe tushaka yuko uru rubyiruko cyane cyane abakobwa bitondera ikintu cyose agenda ashyira ku mbuga nkoranyambaga, kuko gishobora gutuma bamwataka. Mukanya ndagaruka iwawe nkubaza ababirimwo, ababikora ni bande, uburyo babikora, ariko reka tubanze tujye kwa Kamaliza Diane atubwire uko byamugendekeye. Kamaliza Diane, nanone ikaze mu kiganiro muri sanga. Murakoze cyane. Nuko ngaho rero dutekerereza uko byakugendekeye. Uko byamugendekeye, nashakaga gukora fashion, ucuruza imyenda, avuga reka mbishyire ku ma social media, ku ma Instagram, njye nkambara umwenda nka postinga. Mu gupostinga kwanjye nkabona comment nziza, abandi banca intege kubera umwenda, hariho abantu baba batandukanye batatuza uwo mwenda, abenshi hariho umuntu ukunda umukobwa wambaye bini washyiraho bini, ukabona support, ukabona abantu benshi barabyakiriye, abandi ntabwo babyakiriye neza, baraguca intege bakubwira ati iyo myenda ntabwo ijyanye n'imyaka yawe, ntabwo iyo myenda jya wambara wikwize ibintu nk'ibyo ngibyo. Sasa nanone challenge nini ihari iyo nahuye nayo ni imwe, hari ukuntu abantu bari muri ibyo bihugu byateye imbere nyine uba ufite abafollowers cyane kuri Instagram, wapostinga umwenda umuntu agataha muri inbox yawe akakwandikira akakubwira ibyo ndabona uri kugerageza, ushaka imibereho, akakubwira ati njyewe kure ndi like muri Dubai, hava imyenda myiza, hava ibintu byiza, inkweto nziza, nshobora kugufasha. Ukagira izindi mpuhwe ashobora kuba akugiriye, ariko after ibyo ngibyo afite ibindi bintu ashaka, like akakubwira ati njye ndashaka
kukongerereza ibintu ariko nawe ugomba gukora iki iki niki ubwo ni nkiki for example akakubwira ndi buri mu buriri ndashaka nkamuhagare video call ndashaka kubona amabere yawe ndashaka kubona imyanya y'ibanga yawe ibintu nk'ibyo ngibyo so wakwanga ugasanga ahakinze nka account yawe akajya yikoresha ibindi bintu like nko gucuruza we yinjiza agacuruza ashaka urugero avuga ati uyu mukobwa nyine akora video calls agakora sexy kuri internet ubwo iyo umuntu nyine mugenzi wabibonye aravuga ati angahe ugasanga watangiye gucuruza ifoto ya kintereza we nda amadolari 200 ngiye muguhereze mukora ibyo mukora ugasanga nyine ibintu nk'ibyo ngibyo biraguca intege kandi ibyo ni ibintu nagiye mpura nabyo cyane hari nk'umuntu wabimbwiye arambwira ngo niba nshaka iduka rinini cyane riri expensive nimureke turyamane ava hanze araza turahuza finally mu gihe cyo kugira ngo amere inkunga nk'uko yajyaga abinyemerera arambwira ngo turyamane ndamubwira se urumva kuryamana ari cyo kintu cya mbere twashyira imbere mbese wareka kugakora ibintu byagenda neza ukazafata amafaranga yawe wampaye wafatira ikintu ushaka no kuryama nawe yafashe amafoto yanjye yose aragenda ayakoresha ibintu yifuza noneho twakire Clarisse Mugeni Clarisse wowe byakugendekeye bite murakoze cyane uko byagenze urumva hari ukuntu abantu bohereza ama message kuri nimero zisanzwe Facebook Twitter na Instagram uko byanambayeho no kuri WhatsApp akenshi bikunda kuba kuri nimero zo bakoresha nimero zo hanze cyane abantu babikora ugasanga umuntu arakuvugisha rimwe kabiri akohereje message akohereza amafoto hanyuma agatangira kubwira ati ndashaka ko tuganira kuri video ko akaguhamagara akifata amashafi akavuga amagambo hanyuma rero iyo ngira ngo njye naramukubye ko twaraganira igihe kirambuye mbona n'umuntu atangiye gukuramo imyenda n'iki dorere nyagukuramo imyenda se koko atangira kuvuga ibintu hanyuma rero ndamukubye mukubye ntabwo yatuje ahubwo yahise akoresha indi nimero yindi yo ku ruhande ntabwo arampamagara ko sinita ko ari we numva atari we ugarutse turaguma turavugana nk'ibisanzwe ariko nanone aza kongera kandi ntabwo bakoresha ntabwo ari ibintu bahita bavuga ukuri ngo atakubwira icyo ashaka ahubwo ni abantu babanza kukwica mu mutwe gahoro gahoro kandi nk'uko mubizi abadamu intege zacu ni nke cyane ku bijyanye no kuba wakumva iyo umuntu avuze ikintu wumva cyane kurenza uko akora hanyuma ubwo yakubwiraga ko agukunda rero yego yambwiraga ko nkunda mbwira ko ndi mwiza mbwira ko azajyana i Burayi yari muntu ki yari umunyarwanda cyangwa yari umunyamahanga yari umunyamahanga mwaganiraga mu ruhe rurimo umunyamahanga mu cyongereza nuko rero ati narakwihebeye ati ndagukunda ati ndifuza ko tuganira tukabonana vuba nta kibazo hanyuma rero ikintu cyaje kuntungura ukuntu yambwiye tujya mu cyumba uri wenyine tuvugane umwana nta kibazo arambwira ati ndashaka kukubona mbone gute tuvugana kuri video call ati kuramo bino na bino ndumva nshaka kureba ndamubwira hanyuma we rero atangira gukuramo imyenda bigaragaza ko wenda ni nka igikorwa cy'urukoza soni kubona umuntu yerekana ubwambure bwe kuri social media cyane kandi bari abantu ngira ngo abantu babikora bafite imbaraga ko abanza kukoherereza amafaranga kugira ngo akwereke ko muri kumwe cyangwa muri n'abafiyanse nta kibazo kibyihishe inyuma hanyuma iyo amaze kukwica mu mutwe nibwo atangira kukuroga bwa burezi bwabo bakoresha bwo kwambura ubusa hanyuma rero iyo umuntu utacanye ku maso cyangwa udafite mu mutwe nawe wiro tuva wageze muri cya gikorwa none se we yari yabanje kukoherereza njye yari yabanje kunyoherereza urumva yabanje arabikora arambura ndavuga amafaranga hari amafaranga yabanje kuguha ku buryo aguha amafaranga akavuga ati akira dore turi kumwe nawe ugahita wumva koko wa muntu ni umuntu wanjye yari yabikoze mbere atanyohereza amafaranga ubwo n'urugero nari ntanze kuri mugenzi wanjye nzi ibyabayeho
kuko we yabanje kumwohereza amafaranga ntekereza ko umuntu abikoze we yari umunyarwanda ntabwo yari umunyamahanga donc ni bamwe babahanze kuko nawe yakoreshaga nimero yo hanze ariko byambayeho ngiye amafaranga narayakira wari ugikomeza nari mvuze ngiye byambayeho amafaranga atarayanyoherereza ariko bampromisinga ko ari ibintu azanyoherereza bikomeye hanyuma rero biza kurangira mukubye ariko nyine akomeza kunyereza abamesaje atari neza n'iki ngo birarekera ni ukuvuga ko muri make wowe wararusimbutse ntabwo ako kaga kakugezeho ariko niho byashyaga bishyira nararusimbutse ariko urebye niho byaganaga cyane ngira ngo iyo nza kuba anari byo ngira ngo umutego nari kugwamo uko hari indi kana igeze kwa hari indi kaya y'umuntu wari i Bugande we yigeze kunyandikira aranyandikira turavugana mbwira ko dukundana hanyuma ampanga ko azandagira kuzi Dubai hanyuma ako kazi nyine ko akaho ngaho Dubai ambwira ko kugira ngo nzagereyo ari uko tugomba kubanza kugira ute ndetse we yananyoherereje n'ikite umusanga Uganda hari kugira ngo tuvugane duhure tumenyane hanyuma mbone kwambuka ngenda nyuma byaje kugenda gute bo nyuma nari mfite umusore twakundanaga ari nawe twabanye ubu nahise haza ibintu by'uko ababyeyi umusore ahita abyihutisha ko nambwira ndumva nshaka kujya Dubai gukora akazi k'abakobwa bizi hanyuma ahita yibyihutisha rero ahita apanga ubukwe tukadukora ubukwe birangira gutyo ntagiyeyo ariko hari umushuti wanjye ngiye wagiyeyo